Ngoroba mwiza nshuti bakunzi bacu cyuze umwanya makuru iteganyagihe mutegurirwa n'ikigo cy'igihugu cy'ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda giye kuyagezaho nitwa Umuhoza Janet. Tugiye kurebera hamwe uko ikirere cyifashe mu Rwanda uyu munsi, ko kizaba cyifashe umunsi w'ejo ndetse n'uko kizaba cyifashe mu minsi 5 izaza. Uyu munsi twabyutse dufite ibihe by'ibicu byiganje mu gihugu hose mu masaha mu gitondo, na ku masaha ku gicamunsi twagiye tubona imvura mu mujyi wa Kigali, ibice bimwe na bimwe byo mu burasirazuba, ibice byo mu majyepfo ndetse n'ibice bimwe na bimwe byo mu burengerazuba. Naho imiyaga y'ejo izaba ifite icyerekezo cy'iburasirazuba. Icyerekezo cy'iburasirazuba, ariko mu masaha mu gitondo hakaba nta mvura iteganyijwe mu gihugu hose. Turebye mu buryo bwimbitse uko ikirere kizaba cyifashe umunsi w'ejo, mu majyepfo mu masaha mu gitondo uko twabivuze hazaba hateganyijwe ibicu byiganje bidatanga imvura mu masaha ya mu gitondo. Mu burengerazuba naho hazaba hateganyijwe ibicu byiganje, ariko ibyo bicu bikaba nta mvura bizatanga, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizajya kuri degrees Celsius 11 mu karere ka Nyabihu, abandi bazaba bari hagati ya degrees Celsius 11 na degrees Celsius 17. Majyaruguru naho hazaramuka bafite ibihe by'ibicu byiganje, ariko ibyo bicu bikaba nta mvura bizatanga mu masaha mu gitondo. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi mu majyaruguru kizajya kuri degrees Celsius 12 mu karere ka Musanze, abandi bazaba bari kuri degrees Celsius 13, 14 ndetse na degrees Celsius 15. Iburasirazuba naho bazabyuka bafite ibihe by'ibicu byiganje, ariko ibyo bicu bikaba nta mvura bizatanga. Henshi igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizajya kuri degrees Celsius 15 mu karere ka Rwamagana, ahenshi mu burasirazuba bazajya kuri degrees Celsius 16. Umujyi wa Kigali natwe tuzabyuka dufite ibicu byiganje, ariko ibyo bicu bikaba nta mvura bizatanga, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizajya kuri degrees Celsius 17. Ku masaha ku gicamunsi mu majyepfo hateganyijwe imvura, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri degrees Celsius 25. Mu burengerazuba naho hateganyijwe imvura mu masaha ku gicamunsi, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizagera kuri degrees Celsius 24 mu karere ka Rubavu ndetse na Rusizi. Majyaruguru naho hateganyijwe imvura mu masaha ku gicamunsi, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizagera kuri degrees Celsius 25 mu karere ka Gatsibo. Iburasirazuba naho hateganyijwe imvura ku masaha ku gicamunsi, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri degrees Celsius 27 i Nyagatare ndetse n'i Gatsibo. Mu mujyi wa Kigali naho hateganyijwe imvura ku masaha ku gicamunsi, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri degrees Celsius 26. Turebye uko ikirere kizaba cyifashe muri iyi minsi 5 izaza, ni ukuvuga kuva ku itariki 7 kugeza ku itariki 11, muri rusange hateganyijwe imvura. Mu gihugu hose hateganyijwe imvura ndetse no mu bihugu biri mu gice cy'Afrika y'Iburasirazuba. Mu Rwanda kubw'umwihariko hateganyijwe imvura, uretse ibice bimwe na bimwe by'uburasirazuba ndetse mu majyepfo bashobora kuzagira ibihe by'umucyo, ariko muri rusange hateganyijwe imvura kuva ku itariki 7 kugeza ku itariki 11. Umunsi w'ejo rero izuba rizarasa saa 11:42 za mu gitondo, irenga saa 12:07 za nimugoroba. Murakoze gukurikirana amakuru yacu, mugire umugoroba mwiza.